Yes, turongeye turabasuhuje nanone. Rero iyi ni Icyizere TV Rwanda, aho muherereye hose, intara eshanu z'igihugu: amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo ndetse n'umujyi wa Kigali. Diaspora namwe ntabwo twabarenze ingohe, muri abantu bacu cyane, turabakunda kabisa. Uyu munsi rero twasuye, aranyica noneho we, nari ngiye kuvuga ngo ni muzehe Babarawu, ariko ntabwo nkibivuze, ni musore Babarawu ari kumwe n'abakobwa be. Rero abakobwa beza cyane. Iyi nanjye iyo mba ntarafashwe mba naterese, ariko mwihangane. Twabasuye mu rugo rero, tubaha ikaze kuri Icyizere TV Rwanda. We nabazaga, umuntu ava mu gitondo arya rikarinda rirenga. Ariko muzerega mwe mwarariye, mwe mwari ibintu bikomeye, twe muratugaburira ibintu byoroshye ngo turi abana. Ibitoki isungu byatumarira iki? Mbere mwaryaga ibishyimbo n'ibijumba, ariko i Kigali ntimubitugaburira, ni ibitoki n'ibirayi. Ubwo se urabona twazakomera gute? Reka tujye turya nyine. Ikibazo ni kimwe, nuko murya mugatumbagana. Ntabwo dutumbagana. Urabona uko ungana. None se si ukubera nyine ndya? Uwaguha isuka sha. None abaryaga ibyo bintu kera ntabwo babyibuhaga? Eh? Ntabwo bo babyibuhaga. Are ikibazo mfite ni kimwe. Ni iki? Sereka nkubaze mukuru, si wowe mukuru kuri Kazungu uyu nguyu? Njya numva abasore bamwita ngo Kazungu, ngo biriwe biriwe, akibagirwa ko namwise Mukamana. Kucya kurusha umubiri kandi umurusha kurya. Ni umubiri. Eh? Ni umubiri. Uzi impamvu? Impamvu ni iyo. Impamvu ni ukutishyira mu mutuzo kandi ngo mubohore amaboko yanyu mukore. Twe twavaga mu None gitondo ushatse duhinga. kuvuga ko nta kintu nkora? Ukora iki? Ukora iki? No kwiga ni akazi. Eh. Abashomeri bangana iki se bize? Ntawe mbuza kwiga. Wowe ukora iki? Ejo bundi uzi ukuntu byamvunaga kugira ngo mbone minerval yawe? Nyine akazi karabuze, naho nkaboneye nkabona mu Cyizere Bar Restaurant. None uragira ngo nkore iki? Ariko muzi n'ibindi, simvuge ngo muri abashomeri bana banjye, kuri kw'Imana twarashubijwe. Buri gisubizo ngiki. Nta kibazo. Bose. Urareba uyu mugabo niwe gisubizo, kandi Uwiteka yaramugabiye, yamuhaye ubugabire. Eh. Eh, igipfunsi rero buri wese ubwira n'inshuti yawe. Mugahitamo, naho ubundi Igipfunsi ikora ku gipfunsi. Kera twaryaga amateke si ubu, ariko mwana yanjye. Uzi ukuntu nagiye kwa nyogokuru bakampa imengere waranze? Ariko kera ngo babagaho neza. Urabibara se? Urabizi? Tubwire nyine. None se amateka twamenya gute utaratubwira? Aha dore, umwana w'umukobwa nkawe yarabyukaga mu gitondo kare kare, inkoko imaze kubika, agafata umweyo agahera ku irembo iriya, agakubura, agakubura urugo rwose, igikari cyose, igikoni ki umusaza bari mu kiraro arimo akukira inka. Ego komana nyagaze, uzi ko mwebwe mwari mwaranagoswe, twe turagomba kubaho neza. None se ababyeyi bacu ntimwakoze? Mugomba kwishyura abakozi badukorera. Ubwo noneho nanjye nkaba ndimo ndakama, mpereza nde? Nyoko, muhereza icyansi. Ibyo byarangira, isuka nkaba nayihasi igihato. Mwese papa, kuki Kigali nka ntazo wahazanye? Rikarasa nageze mu murima. Wamugana, kuki Kigali nta nka zihari zawe wazanye? Twebwe tubona amata iyo batubwira ngo tujye kuyazana ku igare. Ese twasobanukirwa inka ari gute? Ubwo inka zanjye ni mwe. Ego, ubwo se waradukamaga bigakunda? Ubwo se yadukama bigakunda? Ariko mumbwire. Ariko Pakurata, njye nzakuzanira inka uzajya ukama. Hari ikindi mukora aho ngaho, eh? Yego. Mukora iki? None se si Kwigezayo iyi ntebe, ubundi ukagarika amabondo hariya ukarya. Nyine nkarya, none se si mwakoze kera? Iyi mirire yanyu mbona nta kigenda, ngo hagire inyokereza n'akajumba se cyangwa umwumbati. Ego ko Mana yawe! None Ibyo bintu twebwe none tuzajya byo nakora njyewe. kuzana Njyewe bya ntabyo byatsi nakora. bagira bose. Ariko wigeze urya umushogoro? Uzafata gaze ushyireyo. Ushobora se? Twebwe i Kigali turahinga. Wigeze urya umushogoro? Oya, ahubwo kwa nyogokuru nibo bampaye impengeri. Ikinyamayogi se urakizi? Oya, nakimenya gute se utarakimbwiye? Ikinyamayogi ni ikiribwa kiri mu bwoko bw'ibijumba, ariko Kiba kimeze nk'ikijumba. Baragishingirira do. Ni igishyimbo. Kiba kingana n'ayo mabuno yawe. Ego ko baranyaga! Kugira ngo uzakimare, kereka icyansi cy'amata giteretse hariya. Bagiteka gute se? Yumvira, ariko nk'ubu ngubu abazabashaka bazajya bitekera. None se ko uba utadusobanuriye? Ibyo duteka ubu n'ibyo mwatekaga ko bitandukanye? Abubu we, abubu, uretse ndabwira wa muhungu wo kwa Kanyanzira, njya mbona uhita akagukanurira amaso. Aramubwira, amubwira iki? Mu kandi kanya nkabona mufatanye urunana, ndamubwira ko nagushaka, reka reka. Nawe ntabwo. Ubwo nzabaho neza kurenza aha. Uwo mukoreye iki? Kubera ko nyine azaba ndi umugore we, akazana nk'umukozi, akajya anyerekera wo mu cyaro, akanyeshyira ibintu byose. Ewa, icyakora nta kibazo da. Ngo ntibakinakwa inka ngo bayishorere bayijyane, ngo babe bayizana hano. Ese si mwe ababyeyi mubitera? Amafaranga. Ngo ni amafaranga ra? Se ya mbere se. Ahubwo Kandi ni namwe ababyeyi mubitera. Kandi nabwo niba ari miliyoni namuciye, arahava tuyigabanya, ubwo arajyana 500, nanjye nsigarane 500. Oya. Kandi agenda avuga ngo arakoye. Oya, ntabwo ari uko bimeze. Twebwe rero twarashoreraga inka. Ari inka n'amafaranga se, watora iki muri iki? Ndetse niba ugiye gukwa imwe Ari inka ikajya n'amafaranga muri iki gihe, watora iki? Amafaranga. Iki? Erega namwe ababyeyi mwarahindutse, mubyemere. Ifaranga umira uyu munsi, ejo ukaba ukanuye amaso, ariko iyo nka. Papa, vision turimo n'iya kera biratandukanye. Vision, ariko na France. Narayobye iyo nkwita vision. Reka tujya kurihinduza nitwe vision. Witwa vision. Naba ntwiga. Oya, nanone waba, none se ejo bundi ntihazi iyindi, wowe nabwo uzongera witwa vision. Yego ra. Njyewe ndibuka niga ibyo bita ngo niba ari primaire, niba ari mari, niba ari ibiki. Papa, ni primaire. Nuko narengaga umusozi ngafata undi. Njyewe nari nabuze ururimi ari kuvuga. Igihoho murakizi? Papa, Mana, gihoho? Twakimenya gute? Ufata ibirere, icyo twatwaragamo ibiryo, nabi ubu ngubu ngo bajya mu maresitora. Ugafata. Bakagira ibisuperi, wafataga ikirere, ikirere ntukizi? Ukakigerekaho ikindi hagati, ukabanga uruziga, ukarushonesha cya kirere, ubundi ukamenamo imyumbati, umushogoro, ibishyimbo. Se papa, mushobora ni N'ubu iki? Umushogoro. Uzi ukuntu uryoha sha? Siko ku ishuri babitubwiye, ariko ibintu by'imishogoro. Noneho ukazirika, ukambara hano. Sibimeneke. Guhinga. Ku ishuri, ndavuga nkiri muto. Se. Ku ishuri. Papa, kera mwari muzi ifiriti se? Ariko cyangwa ibyo muvuga ngo firiti, firiti, sasa. Akavange koroshye se, nako ntabwo mwakaryaga? Ariko mana, Nta nubwo muzi gukaranga ni ubuto. Babimenye gute? Ubuto, amavuta y'ikimuri murayazi? Ibazaga ikimuri wamenya yaramurikaga. Amavuta y'inka yaramurikaga nyine, amavuta y'inka. None se nabonye yasiga wa murumuna wacu yarwaye amahumane. None ntiyamuvuye? Nari nzi ko nyine. Kandi mwaranayatekaga. Cyane, ugasuka mu nkono. Pana mwebwe murabanza mukacanira buriya buryohe bugacumba, burya bicumba nibwo ni buryohe. Buryohe. Ubundi twebwe twafataga ikimuri. Ariko kera mwari mubona wayeho nabi rero byo. Ni nabi cyane. Mwari mubayeho nabi se? Iyo nza kubaho nabi simba narababyaye. None se wowe uri kubona utarahise usaza? Twararyaga. Mwahise wahise usaza. Reba imyaka ufite. Ariko papa, natwe twebwe turi gusaza vuba. Reba wowe imyaka ufite ugihagaze n'umugongo muzima. Ubu si wamubwira uti zamuka hakurya Ngaho hariya. teta natubwire niba azagira imyaka imwe ifite agihagaze, natubwire. Nyine nzajya ngenda. Uzaba warashaje. Kandi nzaba ngenda mu modoka njye nzaba Uzaba umukire. warashaje. Oya. Uzaba uri umukire ugenda mu modoka. Reba aho amajigo ageze ari umwana w'ejo. Reba imyaka afite natwe papa, nanjye ndemera ndagufana cyo. Nawe ariko ugiye kwicwa n'inzara washize. Kandi arya nk'iziye, reba urusahane. Iyo niyo size zino nizo size zigezweho. Ese uragira nzangane gutyo? Yewe, aha umva rero mwabana, umva, nimujya mutegura icyo kurya cyanjye, ayo mavuta mujye muyanywa. Tujye tubitogosa, ntabwo Togo, togo. wabimenya. Kandi burya kiriya cyungo kiryoshya ibiryo kurusha. Uzana twagishyize. Iki ariko wa mugani ko ntagira. Narakimenye, none se icyungo Mu ni isoko iki? tutagitekaga Muhaye gamana mwameneye icyungo. None se bagitekagamo gute? Twari kugitereka kuri gaze tugateka. Ariko se ko mbona nawe ugiye kuba icyungo, ubu ni wowe nzajya ntekamo. None se icyungo ni igiki? Ntabwo wansobanuriye icyo ari cyo. Njyewe narakibonye ngira ngo ni umwanda, ndajugunya. Anje sinigeze mbona bagitekamo. Cyokora mama yari igihe yatetsemo ibijumba numva biraryoshye. Bo icyo cyungo cyanjye wamennye, urumva uragisimbura. Nuko none se njyewe ndasa na bya bintu by'umukara byari biriho ngo njyewe? Bajya bagushyira ku mashyiga kurundemo ibijumba n'ibishyimbo. Icyo nzi bagutogose. cyo nawe ntabwo wasinzira. Ntabwo byashya, nabigura ko bitashya ntiwabimushyira. Ntibyanashya wa mugani. Icyo nzi cyo nawe ntiwasinzira, wumva ndi gutaka ngo ndi kubabara. Siko kubyara se kuri iki gihe. Uratinyuka umenyera icyungo sha. Nari nzi ko ari umwanda. Ariko uzi Nawe cyasa wumva nabi. Wumva. Bifite ibibara bibi. Wumva se murumuna wawe none kuva uyu munsi yitwa Cyungo, asimbura icyungo cyanjye yamenye. Ni Maze ryiza. Maze nzibeshye numve barinyita Ni nzabakunda. ryiza cyungo. Aha warifashe mu mutwe, urifate mu mutwe. Naje nanga itangazo. Nta wundi rero, bana banjye, mujye mwubaha, urumva? Ariko buriya ubuhungu rero nabonye akakureba igitsure ejo bundi kandi mbona Kugira ngo bajye bareka kundeba gusa, baba barabyaye umukobwa. Papa, hari ahantu wa muhungu wahara hirya yansohokanye nambona handitseho ngo Icyizere Restaurant Bar. Abanyumvira. Basi waje kudusohokana uyu munsi. Abanyumvira se? Papa, tujyane yari gusa ubona ari Uzi ukuntu nariye ifi riryoshye? Yagusohokanye? Ku Cyizere Restaurant. Ni igihe utararaga mu rugo. Oya, naragiye, turarya, turanywa, ubundi mpita ngaruka. Nta nubwo wamenye ko nagiye, ni uko mbikubwiye ko numvise hari ifi iryoshye n'inkoko. Papa, nanjye narahumvisha yaje anabindatira, nanjye nshaka kujyayo. Ngo ni ku Cyizere? Yego. Icyizere. Ku Cyizere Restaurant Bar. Restaurant Bar. Hariya ku Muhima, kwa Mutwe, umuntu ajya i Nyamirambo, Ku kagari gahari. agahita ahagarara atarashyika Imbere yo ku haruguru, ataranajya Kimisagara. Ku Kimisagara. Hari akayira gatambikamo hagati aho ngaho twahagaze. Ku muhanda w'amabuye. Yego, aho papa nawe urahazi. Ariko oya, uvuze ako gahanda, nibuka ko nigeze kuhanyura mbona izo nyuguti. Uzi ko banacuranga? Ariko baracuranga. Baranacuranga indirimbo nyarwanda za Bamakanyaga, bose bacuranga. Papa, turajyana Iwe naragiye. Ariko buriya nihabera na fête, azankoresherezayo fête yanjye. Azankoresherezayo fête, umva. Ariko kubera ko wubaha, arega ntabwo nakwanga abana banjye. Niho uzanjyana na Ariko se icyo Cyizere gikora muri weekend cyangwa? Oya, ni uguhera ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere kuminuka. Ubu n'ubu bariyo? N'ubu barahari. Ariko muzi n'ibindi, bana banjye, simbanga, muhaguruke tugende Ucyizere. Muhaguruke tugende ku Cyizere. Twagiye ku Cyizere. Ko mutishimye ariko? Ku Cyizere.